Mugihe inama ya Chogm ikomeje kubera mu Rwanda hakomeje inama ihuriza hamwe abakora ishoramari hirya no hino mu bihugu bigize umuryango wa Commonwealth bamwe mu bashoramari bo mu Rwanda bagaragaje ko iyi nama bungukiyemo byinshi birimo kuba baragize ibicuruzwa byabo bamurikira abitabiriye inama ariko kandi ngo hari n'ibitekerezo bishya bagize byo kuba bakorera mu bindi bihugu ariko rero banaza nuko ni wabo dusanzwe tujyayo muri bihugu byose nabonye byitabiriye aho se ntaho ntohereza akabanga n'agashya n'akarusha ubwo noneho rero nange nababonye baje ni wacu ndarushaho nange kugenda mfite icyizere ko iyo nama cyangwa se umugenderano nabonye uhuje igihugu cyacu n'ibindi bihugu nange narushaho gukanguka kurushaho ku buryo natwose tugomba gushorayo ari ukujyana y'ibintu gukurayo ibintu cyangwa se mu nganda no gusangira business muri rusange amazu kuyubaka se no kwa kundi utahi wanyu ugasanga inzu yawe iragutegereje imodoka yawe iragutegereje inka zawe ziragutegereje ibikorwa byawe biragutegereje aho niho turi no tukazana n'abazungu nk'aba ngabona turi kumwe bavuye muri North Carolina hari team nini dufite abantu bagera kuri batandatu bavuye muri Amerika ubwo rero no kuvuga ngo nabo tukabazana kugira ngo baze kureba u Rwanda ndetse no gukunda abashoramari barimo Sina Gerard bagaragaza ko iri huriro ryanaberetse ko urubyiruko rukwiye kwitabwaho mu gihe hashorwa imari kuko ari bo ngo bafite ibitekerezo bishya bashobora kuzavamo abaherwe b'ejo hazaza bigaruka ku rubyiruko kurwitaho narwo rukagenerwa banki aho ujyaho kwakamo inguzanyo za analize bakazikora bafite umwe batabivangavanze nyine n'abandi baherwe bandi baza bafite amagaranti bakabigira umushinga ku buryo nabo bashobora gutangira ukababona n'inganda ukabona n'ibikorwa binyuranye ku isi kandi akiri umujene aho ni isi nayirushaho gutera imbere ku buryo bwihuse nk'isi turimo tujyamo ni monde digital abana bize technology bize IT barajya kuri mashine agakora ikintu minota itanu wajya ukagikora minota mirongo itanu so rero ufite amahirwe n'uwakwegereza urubyiruko muri sekiteri zose iri huriro ry'abashoramari bari mu bihugu bya Commonwealth barimo gukorera inama mu Rwanda ya Chogm baturutse mu bihugu 54 uyu muryango w'ibihugu bikoresha ururimi rw'icyongereza baherereyemo.